urumva icyo gituba rero ni cya gituba kiraryoha ariko hari ukuntu bijya bigenda ukuntu hari abantu benshi nagiye ndaganira nabo numva hari ukuntu bavuga ngo kigira amakorosi icyo gituba rero kigira parikingi ugasanga gifite na ya makoni nyine na ya makorosi ariko kiraryoha hari umugabo wenda ushobora guhura nacyo akikanga akagira ngo imboro ye igiye kuyoba nubwo ngo hari uburyo urongoramo umukobwa ufite icyo gituba kumva ko imboro iri kujya ahantu hamwe ariko ukajya wumva iri kugisimbuka utuntu kuntu sasa rero niba munkunda ibiganiro byanjye bibaryohera ndashaka kugira ngo nyine ujye ukore subscribe ukore kuri kariya kantu k'umutuku nyine hanyuma ujye ukora no kuri iriya nzogera video yose izajya iraza uzajya urayibona icyo kintu ukajya ugenda utagikoze Ewan. Zajya muramba kumboza kubera kurega. Nanjye ndabakunda cyane kubera ko mukunda kunkurikirana cyane kandi nibyo nkunda ko mutankurikirana nabo naza kabira ahangaha mba ngomba kubaganiriza mukajya munyereka ko nyine ibintu bimeze neza ukurikirana nyine uburyo mba ngomba kubabwira uburyo ugomba nyine gufata umugore cyangwa se sheri nyine rero nongeye nkibutse neza ko ndacyari kukubwira kubituba amoko y'ibituba ndayababwira Mana yanjye Ewan utaziyitaho ngo ajye yumva igituba yifitiye mu nzi we biramureba ko ntabwo azajya apfa kuvumbikamo nyine yumve ko ari ibintu bisanzwe kandi ntabwo babisanzwe nshaka kukubwira ngo uko rero igituba nifitiye noneho ngiye kubabwira ariko ntabwo ari icya nshaka kubabwira igituba bita injuma hari umusaza niga numva wari utuye ahantu watukana wanjuma injuma ni ijambo ry'icyubahiro kubera ko hari uburyo ndabibabwiramo ni igituba cyitwa injuma ntabwo uzajya gufata nyine ngo ugiye kwiyandarika kubera ko ufite injuma kubera ko wumva hari hanze babivuga nabi injuma ni ijambo ry'icyubahiro nyine ni igituba cyitwa injuma cya gitabo igituba babwiye igitabo noneho mva icyo gituba rero ni cya gituba kiraryoha ariko hari ukuntu bijya bigenda ukuntu hari abantu benshi nagiye ndaganira nabo numva hari ukuntu bavuga ngo kigira amakorosi icyo gituba rero kigira parikingi ugasanga gifite na ya makoni nyine na ya makorosi ariko kiraryoha hari umugabo wenda ushobora guhura nacyo akikanga akagira ngo imboro ye igiye kuyoba nubwo ngo hari uburyo urongoramo umukobwa ufite icyo gituba kumva ko imboro iri kujya ahantu hamwe ariko ukajya wumva iri kugisimbuka utuntu kuntu utwo tuntu rero iyo birimo gusimbukamo ukuntu nawe urabyumva ko ni imiterere y'igituba icyo gituba cyitwa injuma kigira utuntu mo imbere mu gituba ntabwo ari amagufwa ni imibiri nk'igituba nyine niko giteye urasunika iyo uri gucumita ukumva utuntu turi kujya dutirimuka uko ugenda ucumita ukumva turi kugenda dutirimuka urumva nyine iyo ufite ubwenge buzima nk'umugabo uri kurongora uba urimo kwibaza kuri utwo tuntu cyangwa se ugasanga tuguteye ubwoba ukumva hari ukuntu birimo kugenda nyine icyo gituba rero ni cya gituba uba usanga abadamu benshi bagifite keretse umugabo uvanye ijambo mu kanwa kakamugatishiri ko numvishe hari ukuntu ndi kumva mu gituba utuntu numvaga turi gusimbuka ni uduke umugore ugifite ntabwo ajya amenya ko ibyo bintu bihari ntabwo amenya ko bimubaho ntabwo amenya ko ayo makorosi n'izo parikingi azigira
uvuga ngo hari uburyo igituba cy'umugore kiba giteye nk'uko ndi kugenda bibabwira ugasanga zanguni n'ingoni ukuntu icyo gituba cyitwa injuma icyo gituba cyo ibyo byumba biba byaragiye mu mpande muri izo nguni nuvuga ngo icyo gituba cyo izo nguni ziba zaraje hano hafi hafi cyane ukimara kumanuramo imboro uko yabingana koze dutangira kumva utwo tuntu kwa kundi babagabo nyine bajya babigira kwa kundi ugasanga bari gusunika nyine uwo nyine urumva ihitica ku ruhande gatiyemura kuri utwo tuntu ariko nta kintu dutwaye icyo gituba nacyo kiraryoha nyine kigira amazi kiroroshye yoroha vuba umugore ufite icyo gituba ariko nshaka kubabwira ko ikintu cy'agatangaza nababwira neza ko kigira izo parking nayo makurosi nubwo ngo kurimo kurongo uri kugenda ucumita iragenda igatirimuka cyangwa ukumbiri iri kugenda yurira kantu imanuka ikomeza nubwo ngo utwo tuntu nawe urabyumva ari igufwa uhuye naryo wababara cyangwa se ukaba wava cyangwa ugakomereka nubwo ngo icyo gituba cyo ni cya gituba noneho bisaba kugira ngo ukirongore ushaka nko kugitega amatwi kugira ngo imboro ujye uyimanura gake urimo kumva kugira ngo utaza kwikanga ugahita urangiza kandi utarangije mbese ubwo ububisubitse ntabwo uburangije nubwo ngo bino bintu tubikora dufite umutekano mu mutwe ariko kino gituba kimeze gutya injuma n'igituba urongora ufite mu mutwe hatuje cyane ku buryo urajye ushyiramo imboro ugenda uri kumva ahantu hose iri guca kugira ngo iturira ako kantu karimo indani ukagira ubwoba ugasanga umugore rwose uramupfubirije ugasanga umugore umusize nabi ntago biba ari byiza nubwo ngo icyo gihe uzajya ugenda ushyiramo imboro gakeya uyimanure neza ucumite neza umanure gakeya niba ushaka kugira vuba vuba urasa nkaho imboro wayigumishijemo indani usunike vuba vuba ariko imboro utari kuyizamura ngo uheze igituba nubwo ngo uzajya ushyitsa hahandi wumvira twa tuntu ukomeze usunike wirukanka cyane kuko nibijya bigusaba kuba uri buzamure hejuru zikanga cyangwa se unakanga uwo mugore ntabwo ari byiza rero bisaba kugira ngo ewane niba utangiye kuzamura imboro igeze kuri ya mashino cyangwa se ijisho ry'igituba njye niko nabivuga iyo uyigejeje aho ngaho nuvuga ngo umugabo ufite mu mutwe cyangwa se w'ibandi cyangwa w'inshakura ageze aho ngaho agasa nk'ufata ya mbora agasa nk'uri gupfukaho gakeya ewane ibyo bintu umudamu abyumva kubi kubera ko cya gituba cye kibaga hafi cyane kirumva cyane hahandi nyine ukinyaza ugitangira gufata ya mboro asa nkaho uri gusunikamo gakeya ukaba wamunyarizamo aho ngaho ntago imboro yo wayizamura ngo unyarize hejuru koza ku mishino wegezamo gakeya nk'umuntu uri kwinjizamo imboro warangiza ukagira gute ukanyaza amazi arizamura kuko iyo ugiye kunyariza aho hejuru ntabwo bijya bimukundira kuko wumve imyanya ye yose ibagamo hafi cyane mu gihe ibindi biba biriyo kure bisaba kugira ngo no kubitira hejuru iyo rugongo cyangwa umushino bisabe kuba twa dutiyo nyine kwa kundi amazi yabagomba kuba afite inzira ari bunyuremo atangira kumva urumva we ntabwo byamukundira bisaba kugira ngo use nk'ugira ute ufate imboro use nk'uyinjizamo ariko utayinjizemo cyane nyine use nkaho nyine ukuntu ndi kubikora uri kubibona usa nkaho uri gukoroga cyangwa uri kuzungurizamo ahita azamuka amazi nyine akaza yihuta ugasanga ibintu biraryoshye bimeze neza icyo gituba rero bita injuma ni igituba gikunda kugira abadamu cyangwa se abakobwa ashobora kuba ari munini cyangwa ari muto ariko wenda icyo gituba gifite ni cya gituba kigaragara mu buryo
niyo yaba ari muri douche ushobora kubona ko nta gituba afite kuko ni gituba kigira umubiri hejuru wifunze ufunga igituba ku byo bona ari nk'ikintu kibyimbye gusa utamenya ngo igituba gifite umwenge gute ya gituba kiri hehe ni gituba kiba kitari hejuru kiba gisa nkaho kiri hagati mu maguru neza kuko urumva ni gituba kigufi cyane icyo gituba rero abadamu bakunda kukigira ubusanga kenshi ari wa mudamu ubudashaka kuba yajyana n'umusore muri dushe cyangwa se umugabo muri dushe yumva ko ashobora kumureba neza neza ariko ni byiza kugira ngo wisanzure kuko n'ubundi byanze bikunze kiba kizagaragara ukakereka umugabo wawe kuko ntago azajya kurongora buri gihe atakureba ushaka abantu ajya ukimwereka kuko abantu mubana ntago muri abantu bo kugirana isoni nongera mbabwira yuko kureba zino video utujuje imyaka iri hejuru ya 18 ntago ari byiza ibyo bintu ntago ari byiza namwe badamu mwa muzi ko cyangwa se namwe bagabo mutangiye gutegura bino bintu mujye mu manza mufata abana mubajyanye mu cyumba cy'ibanga hanyuma mutegura ibintu mumeze neza nushaka uzagende wiyereka umugabo umubwire uti sherito iki ni iki ntabwo ari icyawe ntabwo uzirongora ibyo kimwereka cyose nyine yisanzure ku bye gituba ni iki kandi natwe imboro ni izacu murakoze cyane rero ndagira ngo mu kanya twongere tugaruke tumeze neza wibuka ugomba gukora subscribe ugakora share mukatwandikira tukamenya niba nyine ibintu biri kugenda neza hari igihe wasanga turi kujya turaha twika agashya agakongoka kandi twebwe dukeneye kuzajya turaha twika bigakomeza tugakomeza tukaryoherwa nyine ndagaruka sasa rero niba munkunda ibiganiro byanjye bibaryohera ndashaka kugira ngo nyine ujye ukora subscribe ukore kuri kariya kantu k'umutuku nyine hanyuma ujye ukora no kuri iriya nzogera video yose izajya iraza uzajya urayibona icyo kintu ukajya ugenda utagikoze ewan